Guys, nongeye kubasuhuza kandi mbahaye ikaze hano kuri urubuga rw'abakunzi ba filime yacu yitwa Mwene Data. Rero reka mbasabe kugira ngo mwongere mubane natwe twiganirire kuri filime yacu. Hano ngira ngo murabibona neza ukuntu Niki na Soso bari barimo kuganira ku mugambi w'ukuntu Soso ari buze kuba yajya kureba Nyambo, ndetse amubaze aho ifoto ayibika, iriya foto imeze nk'iyo Samu afite, kugira ngo Niki azabone uko ajya kuba yayiba, maze babe bayiburizamo, maze Nyambo ntakomeze gukomeza gushakisha musaza we. Ngira ngo ibya mbere bakoze mwarabibonye neza ko bamaze kuba ibisubizo byari byaturutse muri DNA test, mwarabibonye neza ko babiyobeje, bakereka Nyambo ibisubizo bitari byo bigaragaza ko nta kintu apfana na Samu. Kandi ngira ngo ibisubizo bya nyabyo byari bigaragaza ko bagira icyo bapfana, ndetse bafite 99.9 by'amaraso bahuriyeho. Ngira ngo rero ibyo byose twebwe twari twabyumviye barimo kubiganira, ubwo yari Soso na Niki. Ariko se ko tubona ko bakomeje kugenda kuri Nyambo, bigeze naho noneho bari gushaka ukuntu iriya foto bayibona, maze bakayihisha kugira ngo Nyambo atazigera yongera kuba yabona ikimenyetso cyatuma akomeza gushakisha musaza we. Turabizi neza ko iriya foto aricyo kimufasha wenda kuba yashaka musaza we, ndetse anaricyo wenda yavuga ngo azagenderaho ari kubaza Samu impamvu afite iriya foto. Ese ko tubonye ko filime yacu episode y'uyu munsi ya 89, twabonye neza ko ubu ngubu Soso yari yamaze kuba yagera kuri Nyambo, arimo kuba yamubaza ibijyanye n'iriya foto, arimo kumubaza aho ayibika. Mwabibonye neza ukuntu yamanjije yamuryosharyoshya, arimo kumubwira ko ari buze kuba yamushakira ubutabera, ubwo Nyambo yamubwiraga ukuntu Makurata yamukubitishije akazana abantu bakamukubita, ndetse nawe ubwo ahihagarariye. Ubwo Nyambo yari arimo kuvuga ati: "N'ubundi wowe Soso ko wamfashije nkaba narabonye narafunguwe vuba, ubu nta kuntu wamfasha nkaba narega uriya munasi ngo ni Makurata, ko ubu ngubu ngewe nta n'ibimenyetso mfite?" Ngira ngo mwabibonye neza ko Soso yahise amusezeranya ko ari buze kuba yamufasha, ndetse agiye no kumuzanira ibinini byo kuba arifashisha. Ese Nyambo ko tubona ko akomeje kugenda amwizera, bigeze n'aho amubwira ibibazo bye byose, ubu ngubu noneho iriya foto ntari buze kuba yakora ikosa akayimuha ngo ajye kuba yayimubikira kugira ngo ibe imeze neza? Ese namara kuba yayimuhereza, muratekereza bibuze kuba byaherera hehe, noneho ko nta n'ikintu Nyambo araba asigaranye cyatuma akomeza gushakisha musaza we? Muratekereza ibi bintu bizabasha kuba byaherera hehe? Guys, reka nkusabe niba wageze hano ari ubwa mbere, ukande subscribe ndetse ufungure inzogera kugira ngo upload zacu zijye zikugereraho ku gihe. Kandi wibuke no kujya muri comment udusangize igitekerezo cyawe, utubwire uko ibintu bibona ndetse n'ukuntu utekereza biza kuba byagenda, maze dukomeze kugenda turyoherwa na filime yacu gatanu kuri gatanu. Reka mbashimire rero mwebwe mwakomeje kubana natwe muri iki kiganiro, babwira ngo tuzahurire mu yindi episode ikurikira. Ciao ciao, ndabakunda cyane, mwari kumwe na Shimirwa.